Mbifurije umugoroba mwiza mwibakunzi ba Radio Sarus. By'umwihariko ikiganiro kiberinka. Tugeze muri wa mwanya aho mba naguteguriye amateka n'ubuzima bw'umuhanzi nyafurika wamamaye mu myaka yo hambere. Nge uba bategura iki cyegeranyo mba ndi Christophe Uwizeyimana. Kuri uyu mugoroba turagaruka ku gihangange nyafurika cyamamaye mu njyana ya jazz na rumba, akaba afatwa nka rudasumbwa mu njyana ya rumba ku mugabane wa Afurika. Uyu ni Logala Kalle. Logala Kalle, icyogere mu njyana ya rumba. Uyu ni umukongomani, agafatwa nk'umwami w'umuziki wo muri Kongo tubona ubu. Yabaye umucuranzi ukomeye, umuririmbyi ku giti cye, akaba uwa mbere wagize uruhare mu gushinga itsinda ryamamaye mu njyana ya jazz ryitwaga Logala Kalle A African Jazz Band. Reka nze tureba nyirizina ubuzima bwe kuva mu bwana kugera yamamaye agakundwa akogera hose muri Afurika no ku isi muri rusange, kugeza ubwo yitabye Imana mu 1983 afite imyaka 52 gusa. Logala Kalle yavutse ku itariki 16 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'1930. Avukira mu gace kitwa Matadi mu cyahoze ari Kongo Mbiligi, ubu ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Logala Kalle, aya mazina ntago araye bwite kuko aya mazina ni aya gihanze. Amazina nyakuri yiswe n'ababyeyi ubwo yavukaga mu 1930 ni Joseph Atanazi Tamala Kabasele. Joseph Kabasele cyangwa Logala Kalle yavutse mu muryango wifashije kandi wihaye Imana, dore ko umuryango we ari nawo wakomokagamo umukaridinali witwaga Joseph Malula. Yabyirutse akunda gusenga no kuririmba indirimbo zihimbaza Imana kuko yari yarasanze iwabo babikunda cyane. Gusa amaze kwigira hejuru yabivuyemo yiririmbira indirimbo zisanzwe cyangwa izo benshi twita ngo ni indirimbo z'isi. Ikijyanye n'imyigire, Logala Kalle yize amashuri abanza maze ayarangije ahita akomeza yisumbuye. Mu kurangiza yisumbuye yahise ajya gukora akazi nk'umwanditsi wa kompanyi imwe mu zari z'ubucuruzi mu mujyi wa Kinshasa muri Congo, ariko ntiyahatinda ahari imbere gato y'umwaka w'1950. Reka turebe noneho uburyo Logala Kalle yinjiye mu muziki. Umuziki wa Logala Kalle wari wiganjemo injyana ya rumba. Iyi njyana ni injyana igaragaramo amakondera, ingoma, umurya wa gitari uremereye cyane n'ibindi byuma byinshi bitandukanye. Mu by'ukuri riba ari ihuriro ry'uruvange rw'ibyuma byinshi, ariko ukumva biratanga umuziki mwiza kandi ubyinitse. Gusa mu gihe Logala Kalle yazamukaga mu ino njyana ya rumba, ngo iyi njyana yasaga neza neza niyo mu gihugu cya Kiba, aho benshi banavuze ko ashobora kuba ariho ayikomora. Ariko siko byari bimeze, kuko uyu muziki we wari umwimerere merere wa gikongomani. Ku rundi ruhande ngo yanaje kuzana indi njyana ya jazz. Iyi ni njyana yiganjemo amakondera menshi, isa nkaho ituje kandi igiye gakeye yoroshye. Iyi njyana yaryoheye benshi by'umwihariko abari batuye mu mujyi wa Kinshasa. Reka nkumvishe indirimbo yaririmbye mu njyana ya jazz ho gatoya wumve. Logala Kalle atangira umuziki we urebye nahagana mu mwaka w'1949 hashyira mu mwaka w'1950. Yazamukiye mu itsinda ryitwaga OITC ryakoraga umuziki mu njyana ya Sokus, abifashijwemo na studio yitwaga Opia. Mu gihe Logala Kalle yari ari muri iri tsinda, yungutse byinshi atari azi mu muziki nko gucuranga, kubyina no kuririmba ku buryo buryoheye amatwi. Nuko mu mwaka w'1950 nibwo yavuye muri iri tsinda maze atangira gukora umuziki ku giti cye. Gusa amaze kwinjira mu muziki ku giti cye, yabonye bidahura neza, yegera abagabo babiri bari abahanga muri kiriya gihe, bakaba bari indashyikirwa mu gucuranga muri ya studio twabonye haruguru yitwaga Opia. Aba bagabo umwe yitwaga George Dula, undi yitwa Albert Yambayamba. Mu mwaka w'1951 bigiriye inama yo kongera gushinga itsinda ku giti cyabo bahuriye hamwe ari batatu, nuko baryita Groupe Dula George. Muri iri tsinda Logala Kalle yongeye kuhava mu bundi bumenyi bukomeye mu muziki, ari nabwo yamenye gucuranga ku rwego rwo hejuru, kubyina ndetse no kuririmba.
kubera ubumenyi yari yaramaze kwigwizaho muri aya matsinda yanyuzemo mu mwaka w'1953. Logala Kalle yahise yishingira itsinda ry'umuziki ku giti cye aryita African Jazz Band. Kuva muri uyu mwaka w'1953, Logala Kalle n'itsinda rye baramamaye cyane muri Congo, ariko mu njyana ya rumba bakoraga mu muziki wabo. Muri iri tsinda, Logala Kalle yaririmbanaga n'ibindi bihangange nka Dr. Nico Cassandra ndetse na Manu Dibango. Aba bari abacuranzi bakomeye cyane. Aha kandi yari ari kumwe n'ibindi bihangange mu kuririmba nk'umugabo witwa Tabulay. Uyu yari n'umugabo w'umuhanzikazi wamamaye mu njyana ya rumba muri kira gihugu witwa Mbiriya Ber. Aha kandi hari harimo umugabo witwaga Sam Mangwana ndetse na Pepe Kalle. Reka nkumvishe zimwe mu ndirimbo bakoranye, umva uburyohe buri muri ino ndirimbo. Mu byukuri iki gihe bibandaga ku njyana ya jazz cyane. Umva ni indirimbo Logala Kalle yise Lolo Brigida. Nta gushidikanya uyu muziki w'uyu mugabo urumva ko wari ufite uburyohe. Aha hari mu mwaka w'1955. Mu mwaka w'1960, Logala Kalle yahuye n'ikibazo gikomeye mu muziki we wari umaze kugera ku rwego rwo hejuru. Wakwibaza ngo ni ikihe? Reka nze dukomeza, kiracyari ikiganiro kibera inka. Mu mwaka w'1960, abagabo bari bikomerezwa mu itsinda rya Logala Kalle bari barimo Tabulay Lochelu ndetse na Dr. Nico Cassandra barasezeye ku buryo butunguranye bajya kwishingira irindi tsinda ryabo ryitwaga Africa Fiesta. Aha Logala Kalle yari asigaye mu bibazo bikomeye kuko yari ari mu bwigunge wenyine. Nibyo koko, y'ikibazo kije n'igisubizo kiba kiri hafi. Logala Kalle yahise yiyemeza kwikorana umuziki ku giti cye kuvugwa. Mu mwaka w'1960 yahise atangira gukora indirimbo zitandukanye maze zirakundwa. Nkubwire ko aha yabikoraga wenyine nta wundi bafatanije. Umva nk'iyi ndirimbo yise Makwela ya Bwana Mboka. Logala Kalle yakomeje umuziki ku giti cye kuvugo, gusa ubuzima bwe ntibwakunze kuko ku myaka 52 y'amavuko aribwo yitabye Imana nyuma yo guhura n'uburwayi bukomeye, akajyanwa mu bitaro I Paris mu Bufaransa, ariko bikanga bikaba iby'ubusa akabura ubuzima. Hari ku itariki 11 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'1983, umurambo we wahise uzanwa muri Congo maze bawushyingura ku ivuko mu gace kitwa Gombe Cemetery I Kinshasa. Uyu mugabo Logala Kalle nubwo yaje kwitaba Imana akiri muto asize ibikorwa byinshi mu muziki muri Congo, indirimbo ze bamwe mu bahanzi muri kiriya gihugu bagiye bazigenderaho mu gukora izabo kugira ngo barebe ko zagira uburyohe nk'ubwabaga mu za Logala Kalle. Ibi byamuhesheje icyubahiro mu gihugu cye nubwo nyuma y'imyaka 1983 atarakibarizwa ku isi ya Rurema. Gusa ntibyabujije abakongomani kumufata nk'umwe mu bantu bazamuye umuziki wo muri Congo na n'ubu iki gihugu kigenderaho uyu munsi wa nona. Kubwo ubuhanga uyu mugabo yari afite mu gihe yariho, ngo hari n'abamwirahira yigishije gucuranga no kuririmba abinyujije mu matsinda yashinze. Aha nakwibutsa nk'itsinda ryitwaga African Jazz Band. Mu gihe Logala Kalle yari ariho, kubwo icyizere yari afitiwe atarapfa, yanatumirwaga na bamwe mu bayobozi bakomeye b'igihugu kugira ngo atange ibitekerezo byateza imbere igihugu. Aha nagwa nk'urugero aho yatumiwe mu mwaka w'1960 na bamwe mu bayobozi bari bakomeye muri guverinoma nk'umunyamuziki wahindura byinshi mu buzima bw'abakongomani. Aha yahise anahimba indirimbo zikangurira abakongomani guharanira kwigenga no kwibohora ingoyi y'ababirigi. Zimwe muri izo ndirimbo nakubwiye gira nk'iyo yise Independence Chacha ndetse na Table Ronde. Umva gato kuri indirimbo yise Independence Chacha.